ninyu marero gutubira abadutumye turagaruke ni insanganya matsiko yacu ngo rero twabitangiye ubu ni wa mwanya tugiye kureba akantu ku kandi kubijyanye rero na gatanya twatangiye tubivuga byagaragaye ko mu mwaka wa 2019 mu bushakashatsi bwakozwe abantu barenga 1900 bahawe gatanya yes abantu barenga 1900 mu Rwanda baratandukanye mu mwaka umwe ariko ngo hari uko gutandukanya noneho abantu babimenye aho babashe kumenya ababashe gusaba izo divorce cyangwa izo gatanya Ikindi nuvuga 1900 ntumve ngo numuntu umwe umwe iyo ni imiryango 1900 yasenyutse n'imiryango kuko utandukana ko n'umuntu hagati n'umuntu urumva ni mu miryango ugatandukana rwose aho gati nge nawe gitwa tumaranye kirabaye genda nake genda kandi iyo nkuko warutangiye ubivuga iyo turimo turakora ubukwe ndatumira umuryango wa kwa Liliane numero wo kwa Irene numero wo kwa Latifa numero wo kwandi kugira ngo nyine no kuri invitation yanditse ngo umuryango wa kanaka n'umuryango wa kanaka unejejwe no kubatumira mu bukwe bw'abana babo ubwo rero iyo mumaze gutandukana ntabwo mpa mukira umuryango Yumva ya miryango ibiri mwunze iratandukana namwe uwanyu mwari mwakoze wa gatatu nawo ubamaze gusenyuka tukibaza rero ubundi ziterwa n'iki zituruka kuki se muri kubona hakurwa iki kugira ngo uyu muryango ufata ubutunzi bwawo ugafata umwanya wawo umwanya ni iki mu gihenze cyane yego ugatumira abantu abari muri amafaranga amafaranga ugakodesha hoteli yego ahantu habera ama reception nk'amamiliyoni amadekorasiyo byose abantu bakaza abaturutse imahanga bagatega indege ariko mu gihe kingana mu gihe ko kingana kose ukumva ngo ba bantu batandukanye ibi bintu biterwa n'iki ubundi njye ikintu mbasha kubona turaza kubaha natwe imyanzuro yacu icyo tubona biterwa nabyo ariko ikintu cya mbere wifuza kuvuga ni ingaruka zizi gatanya yego iyi gatanya kuba umugore n'umugabo batandukana tumbe ko bafite abana yego uru ikintu cya mbere uru ni urugero rubi muhaye abana banyu yego iyo mufite abana bakuze nabi igihe cyabo cyo gushaka nikigera ejo n'ejo bundi najyana ikibazo n'umugabo we azavuga ati n'ubundi papa n'umama baratandukanye kandi sinigeze mbaho nabi kuko hari abantu bavuga bati njyana abana nzakomeza mbite gusa akomeza kwita ku bana be nta kibazo rwose nanone wibuke ko wasenye wa muryango wawe n'abana zagiraho ingaruka usange noneho mu myaka iri imbere zagatanya zigiye zirushaho kuzamuka n'abana dukunda kubivuga ngo uwibahetse ababwiriza wo mu mugongo wa mwana wawe uri ukavuga ati mama papa ntabwo bajye neza cyangwa se akabona mama warasuzugura papa we azavuga ati umugabo burya ni kuri yabigenda nawe nagera mu rugo rwe usanga atangiye kwitwara nabi kave bizagatanya zindi iyo ni ingaruka ya mbere igira mu muryango muri rusange noneho nawe ku giti cyawe ugiye kubaho wenyine wari ufite umuntu ukunganira umunsi ku munsi wari ufite wa muntu umuhana ibitekerezo muganira wa muntu mushobora no kuba mwabyara n'abana yego igihe kirageze noneho muratandukanye ni kwa kundi sinabwo turibwe ko ndi mwese mwatandukanye mwitwara usanga mwe watangiye kwishora mu ngeso mbi ugasanga noneho bikomeje kuba byagira ingaruka kuri wa muryango wawe ni ukuvuga ngo aho ngaho iyo waruvuze umugabo nimba yarantunze ari we unyambika aho ngaburira wenda nta kazi mfite cyangwa se ntashaka no gukora hari no gukora badashaka no gukora yego noneho wa mugabo ni dutandukana ari we wari provider wa family cyangwa se ari we mutware w'urugo nk'uko n'ubundi bivugwa cyangwa ari nako binari iyo agiye nanjye nshaka uburyo bwo kubaho hariye rero nsanga uburyo bwo kubaho ari uburyo bworoshye nkahitamo bworoshye simitemo ubukomeye iyo ni ubukomeye no gushaka akazi ukareba amafaranga kwa cyangwa nayabona ubworoshye rero abantu rero bemera kuba barwana n'ibindi bintu bakiri abenshi noneho usanga batangira kuvuga ati reka nsubire ubwana abagabo bambone cyangwa abagore bambone cyangwa abakobwa bambone nongeye nitetere utwana dutoya ugasanga nyine usubiye muri za ngeso mbi utigeze ukora cyangwa se wari wararetse ukazisubiramo kubera impamvu runaka noneho tukibaza tuti gatanya iterwa n'iki
ngira ngo hari ibibazo byinshi nko tutangiye kubivuga mu ngo biba birimo abantu babana Liliane ntago babana nk'abamarayika oya ntago babana nk'abamarayika nazibanye zidakomanya amahembe ariko kareba ukavuga uti ntago umuntu yabaho nanone muri buno buzima igihe runaka hari igihe umuntu ababayeho mu buzima bwe akabikunda cyangwa se ntabikunde ariko akavuga uti njyewe ibi ngibi ndabirambiwe habamo ibibazo bishobora kuba umuntu yakwihanganira mu rugo hakabaho n'ibibazo umuntu yari atakwihanganira mu rugo kubera yuko hari igihe abantu babana nk'uko bivuze ati ni gute umuntu mushobora kuba mumaranye amezi atandatu mubana cyangwa se umwaka cyangwa se imyaka ibiri cyangwa itatu ni iki kintu gishobora gutuma mutandukana aho niho hazamo details zigiye zitandukanye noneho ikindi kintu ratifa umaranye n'umuntu imyaka itatu njyewe mbona muri cyagiye mwamaze imbere yo kumufata umwanzuro wo kubana ukavuga ati ratifa na Eric ni urugero tuzakora ubukwe igihe n'iki ngiki dutumire wa muryango yego ese habaho ko umuntu aba yarahugutse mu guhitamo mu mahitamo ye kuko ndibaza yuko ni umaze igihe kinini ukundana na Latifa umuzi umunsi ku munsi umenya ngo Latifa yakoze iki yabayeho gutya ukarushaho kumumenya ntabwo kwa kundi buzabona no mugiye kuba mu bundi buzima mugiye kuba ku muryango mugiye kuba muri abantu muhorana hakabayeho kuba mwatandukana ahubwo noneho hakabaye kubaho umwakuba kwa muryango uzira amakimbirane kuko mugiye kubana rwa rukundo rwanyu mugiye kurubyaza umusaruro mugiye kurwagura abantu byara abana ya muba ku muryango muba ku muryango ariko ikintu kibeho Liliane ngira ngo bo ntago turi bakuru cyane ariko ari bihari generation imwe twavuye muri imwe tujya mu yindi kera kuntu abantu bateretaga nivuga kera ntago ari kera cyane ariko uburyo abantu bateretaga cyangwa se uburyo abantu umuntu yashobora kuba yakwegera akakuganiriza ubu ngubu ni ibintu bibiri bitandukanye ngenda guha urugero ariko sindi buvuga amazina yabo kuko ni abantu nzi nabanye nabo Liliane avuye ahangaha agiye kwiga mu Buhinde sibyo uragiye uhuriyeyo n'umuntu si imyaka itatu cyangwa imyaka ine wize uhuriyeyo n'umunyamahanga umunyamahanga murakundanye kuko urukundo ntago rugira gute ntago ruvangura ariko wa munyamahanga ukunze umuryango we ntuwuzi nawe wawe mu Rwanda ntabwo awuzi uragiye uzanye wa musore ariko umusore uburyo umuzanyemo umuzanyemo iwe bamaze kumuca kuko yagukunze imico agahubwo umuco n'akandi umuco ntabwo bihura bavuga bati okay gato byoroshye umuhinde ntabwo ajyashakana ntabwo apfa gushaka ahandi barahari niba ndi bari civilize ariko iyo ugiye kureba uwo mu muco wa hariya hasi hasi ntabwo agira gute niyo mico bakoze niko bakoze bashyingirana b'umugabo so uzanyemo umukobwa mwiza w'umunyarwanda uramuzanye sibyo cyangwa se ukundanye n'umushinwa iyo bo bageze inaha bakoze ubukwe bigenda neza turanagutaha turishima ariko ntibwarambye Imana imbabarire kuko si cyo nanjye nashakaga kubera iki umuntu muhuye akuze afite imyaka 30 cyangwa 40 cyangwa 20 nawe ubwawe wafite uburyo wabayeho bakureze nawe ufite uburyo wabayeho bamureze muhuje urukundo ariko imico yanyu ntabwo irahura neza imyemerere yonda ntirahura neza kandi urabizi ko iyo umuntu mutabana riringe iyo umuntu mbona kuri televiziyo ntabwo azama binkora nyuma ya televiziyo kuko ndi umuntu ntabwo ndi marayika so ntabwo unzi nyuma ya kamera unzi kuri kamera gusa so wa muntu tubana umunsi ku wundi ni unzi ni uzi ibyo nkora byiza ni ibyo nkora bibi noneho rero iyo tubanye mu rugo tutari twakamenyana imico sibyo ariko abantu bamaranye imyaka itatu bigana ni itatu bigana ariko riri ntago biganye bava biri butume dutandukira tujye mu muco wa west cyangwa mu burasirazuba cyangwa se mu bazungu ari bukundane n'umuntu amujyane mu rugo iwe atari umugore partner babane ya tatu n'ibitavamo agende n'undi agende ntabwo basezeranye niyo mpamvu usanga akenshi hanze basezerana bamaze kubyarana gatatu cyangwa kane iyo ari rimwe bakabyarana akabona bitazavamo babyarana bo ariko iyo abonye bizavamo murabizi mu bakinnyi ba football abakinnyi ba filime abandi batare bakomeye bashakana babyaranye kane gatanu baramaze kumenyana hano mu mico yacu rero ntago nzaza kubyarana n'umugabo mu nzu urumva ngo nzumva ari igisebo ku muryango wanjye mu mico yacu rero ntitujye kuvuga ngo umuco wacu okay
umuco wacu yego tugomba kubahiriza no umuco wacu ariko nanone ibintu bitume duhubuka nicyo ni tujya kuvuga gutya hari uburyo noneho naba nabana babakobwa barabizi ko mu Rwanda cyangwa se mu muco wacu mu gihugu cyacu umukobwa yatwaye inda oho aba ari ikibazo gikomeye cyane ku muryango we ibi rero nabyo nahamya ko biri mu bintu bishobora kuba bituma birakontribuwa ukundanye n'umuhungu ukwezi kumwe amezi abiri ibyago kutubyita ibyago aguteye inda uti noneho mama aranyica papa aranyica noneho ndabigenza gute umuhungu ati rero niba ari ibyo ngibyo tubane nigihe n'ababyeyi babigiramo uruhare umubyeyi akakwicaza na wa muhungu akavuga ati nudashaka umwana wanjye ntago bizavamo Aburi munyine umusore ugashiduka wa musore ategetswe gushaka wa mukobwa nyamara ntibakundanye nyamara rwose nuko akundi muhura n'umuntu bizihirwa ugashaka mwizihiwe ugasanga none wa muntu ushatse icyambere wa musore ategetswe gushaka wa muhungu wa mukobwa icyo ni kimwe kuba harimo akantu ka oda byo ntaga itegeko ntababyishimiye icya kabiri nago wari wa muntu yifuzaga kuzashaka kubera iki nimba ari umuntu muhuye mukizirwa mukaryamanuka na sama wenda yumvaga wenda ari fani y'igihe gito yagahita yigendera noneho bibaye ngombwa ko hari n'inda n'indenge yanakubonye hatari buza kubwira ibyizigendere ntazagaruke ariko bibaye kubana na itegeko ko mugomba kubana kuko nubundi yaguteye inda ibi rero nanone bikomeje kugira ingaruka kuri babana tugariko kubana ugasanga umubyeyi n'umugore n'umugabo n'abatandukanye abana babo ubuzima burabagoye niba bajyanye na mama utagira akazi cyangwa bajyanye na mama utarufite uko yari yimereye cyangwa bajyanye na papa utarufite uko yari yimereye atangiye kujya gushakisha uko ajya gushakisha n'abana bakajya kuba bashakisha niho twabonye benshi bari mu muhanda bari inzererezi bari kwirirwa babunga mu muhanda cyangwa bikamuba byagira ingaruka ku bana bawe niba utabana n'umuryango wawe ugasanga abana babo batangiye kugira imico mibi nabesho n'ejo bundi ugasanga bamuteye inda byagiye bibaho cyane aho umudamu yagiye yahukana akajyana n'umwana we 15, 16 cyangwa se 12 uko umukecuru agiye gushakisha n'umwana we akajya gushakisha bakazahahurira burya umwana yanasamye icyo gihe umubyeyi biramugora bikanamuvuna cyane ukuntu azajya gushyira wa mwana ku murongo mu gihe atahaba umunsi ku wundi cyangwa se ibyamubayeho nawe akabibona bibaye neza neza ku mwana we bikagera gute bikaba byahura noneho ukibaza umuco tuwureke dufate iby'abanyamahanga tubanze tugushyire mu nzu tumenye ukuntu umeze cyangwa se ikindi kandi babyeyi mufite abana niba umwana wawe ugize iyo mpanuka atwaye inda kuki ushaka kumushyira ku mugabo batakundanye kuko rega ntabwo abantu bose basambana no kuba bakundanye hari abantu twavuze ngo bizihirwe ya turi muri pati urabizi za house pati byateye iterambere ryacu izo pati urumva pati ziraje pati nimba zije abantu barazijyamo abantu nibajya muri pati rero barahavinga fan niba havinga fan rero ibikurikiraho ni ibyo ngibyo kandi nyamara hari n'igihe kiri natunguwe cyane hari ukuntu urubyiruko rwari kuganira ukavuga ati ngiye rwose hatari n'umuntu duhura bwa mbere ugashiduka twizihiwe ibaze ubwo rero umuntu bwa mbere wari umuzi noneho aguteye inda bibaye ngombwa ko mubana none ishyire mu mwanya wa wa mugabo wa musore nimba uhuye n'umukobwa bwa mbere mukaryamana mukanaryamana uri ari muri ya minsi yo kuba yanasama wifuza umuntu kumugira umugore oya niba utifuza kumugira umugore rero oya niba wifuza kubaka urugo rukomeye ntabwo wa mukobwa mwahuye ku nshuro ya mbere ugakora sexe wakifuza kumugira umugore wawe ntabwo ari umuntu ntabwo ari serieuse tubivuge mu magambo yumvikana neza ntabwo ari umukobwa wiyubashye niba rero wiyubashye ntabwo yitwara gutyo n'umuhungu ariko ntabwo aba yiyubashye ugize iyo mpanuka umuteye iyo nda kuki ababyeyi muri gutegeka abana gushakana kandi batarakundanye ikibazo ni ukuvuga ngo hari uburenganzira umuntu afite ngo nukwanga guseba ngo mwana iyo bigeze kugushaka ariko nanone iyo akoze divorce icyo gisebo cya mbere iri cya mbere ask me that ni ukuvuga ngo iyo abantu bagiye kubana
ja njewe iyo ntashye ubukwe natekereza na divorce hari n'ikintu mbo ubukwe ntabuta kuko hari ubukwe ujya mukabona ubukwe bwose burashamaje burashimishije bumeze neza ariko ukeza nabonye n'ubukwe ariko noneho wakumva bwa bukwe wagiyemo riri hari ubukwe utaha ukajya namwe myenda bisanzwe hari n'ubukwe ujya gutakavuga ati tayera agomba kubanza kunkoraho rikaka kwa design kwa designer sibyo bakagukorera neza makeup bakagufungira imisatsi neza wabutashye je abenshi nzi bagiye bakora ama divorce bakoze ubukwe buri super umva ubuhe bunahenze uvuga ati mana nyagasani ubu nubukwe ubuga ubukwe abantu bose batavuga ati kweri tureme niyo mpamvu rero iyo utashyuka nka buriya bifurize umugisha riri witwa kugenda ngo keke gusa urumva ngo tufata ama selfie ku bageni ariko tekereza nyuma yaho iyo bya bintu bitangiye gusenyuka kuko reka mbabwire riri naje gusanga narugo narumwe rutabame ikibazo ni izina ry'Imana ariko uburyo bya bibazo babasha kuba babishyira ku murongo cyangwa se ari bibazo biri primary cyangwa se bibazo byoroheje mu rugo abamikemo ikibazo cyoroheje akaba muri ikibazo gikomeye iyo ufite umugabo wenda ujye kureba match cyangwa se agataha yasinze cyangwa se ukagira umugore wenda wikundira party za baby shower na za birthday shower bitandukanye n'umuntu guca inyuma bitandukanye n'umuntu gukubita bitandukanye n'umuntu hari umuntu ushobora kuba mwakoze ubukwe mu kwa mbere ugasama mu kwa cyenda wabyarura umudamu ukabyarira rimwe n'undi mugore wo hanze ukibaza twakoreye ubukwe rimwe n'uyu muntu nyine icyo kintu kugira ngo uzadi kucyakira mu myaka 5 iri imbere upfana gahinda sibyo izo kese zirahari aho wo uri bubyare nk'umugore wo mu rugo ariko no hanze hakaba undi muntu wanabyaye wagira ibyo nawe yabyaye inda ya wa mugabo bisobanura neza abantu basha kubyo yes urumva ngo umugabo yateye inda hari n'undi mugabo ya wowe wowe uri umugeni uracyari kurya bya bindi bagize gute babahaye baza kuba twikurura eh bacyambara ya myenda yo mu bugeni niwe cyambaye ariko umwana wawe wa mbere wibarutse hari undi mutamu ku ruhande nawe niyibarukiye rimwe ukibaza hari ikindi kintu gikunze kubahura tifa ugasanga ugiye kubana n'umugabo wawe mwarakundanye igihe kinini ariko ntabwo urabasha kuba hari abantu bazi kwihisha kubika ibanga umugabo akaba yera guhishe ko afite n'umwana ukazamumenya umwana ari mukuru nga wamara kubyara umwana wa mbere umugabo kajya cyangwa kajya kubona ukuntu umugore arashaka ati fata umwana wawe ibaze uri mu rugo uri kugura ka telenovela kawe hari urimo ureba ka tuwashiki ni kuwa gatanu kuri ngo gatandatu n'akabebe kayo k'amezi abiri ibaze n'akandi kabebe k'amezi abiri mu rugo ariko ibyo ni ibiki ibyo ntabwo byagakwiye kuba wenda byabarinda abantu kubera ko umwana ni umugisha buryo ufite ubushobozi ufite umwana wana mwakira n'uwo mwana ariko none habayeho kuba umuntu yaraguhishe erega riri umwana nikeza ko bagomba kubwiza nuko umwana si ujya kuba ikibazo ahubwo uhita utuna filimu ukavuga uti iyi nda yagiye kwitera ryari kuko njye maze umwaka nshatse iyi nda yagiye kwitera ryari uyu mwana yavutse ryari bamenyanye ryari ese baganiriye bingana iki kugira ngo uvuge ati akira umwana wawe urukumva ibyo bintu byose ni ibyo bigutumatiza ukavuga uti ndasaze hakaba ubyihanganira bakabana mwihangana hakabaho n'uvuga uti ngewe mbivuyemo ndagiye muraza kudufasha kuri iki kintu ndashaka baduhamagare batubwire bati nakomeje kubona abantu baduhamagara mukomeze mbabare turaza kugira umwanya wo kubakira ikindi kandi hari ukuntu bana n'umugabo n'umugabo bakabana rwose ariko ugasanga ikintu cyitwa ihame ry'uburinganire ntabwo abantu baricyumvishije neza ako kantu wongera kagarukaho n'ubushize wari wakansobanuriye ntabwo kari nako kari mu bintu bisenya ariko kugeza kuri ubu ntabwo ari akantu gatoriri ni ikintu kinini bavuze ihame ry'uburinganire abantu ntabwo babashije kubyumva neza hari abantu batabyumvishije neza umugore akumva ko iyo hame ry'uburinganire bivuze ko ari hejuru kandi nyamara icyubahiro cy'umugabo gihoraho nkunda kubivuga umugabo ahora ari umugabo umunsi ku munsi ntabwo uzamukoraho kuba ari umugabo n'iryo zina rye ntirizagira rivaho nk'uko nawe ufite izina ryawe ry'ukuri umugore ariko ugasanga umugore ntigeze ashaka kuba yakandamiza umugabo we ashaka kuba yamwereka ko ari hejuru ye ashaka kuba yamwereka ko hari amategeko hariyo kumurengera ashaka kuba yamwereka ko nawe rwose hari icyo yakora kandi kitari kidakwiye gukorwa n'umugore exactly kandi uko bikora nk'uko twabivuze urereka abana bawe urugero rutari rwiza
ibi rero byose dukomeje kugenda tuvuga biri mu bimwe bikomeje guteza amakimbirane mu ngo ari nayo avamo gatanya yego umunsi dore ziyongereza neza ku 1900 ubu noneho visio event event ni ukuvuga ngo uwo wavuze ngo corona izi ntago ari izatewe na corona ni izabaye mbere ya corona none wibaza ubu ngubu abantu bari mu rugo bari gusangira umunsi bakarenzaho umuyaga bari kubona umwanya munini wo kuganira cyangwa se kwicaraga ntegereje rero ibitekerezo byanyu ariko riri naje kumenya ikindi kintu bamwe babyungukiyemo abandi babihomberamo ababyungukiyemo ni babandi bari barabuze umwanya wo kuganira no kwirebaho no kwitaho bakavuga bati nimbona kanya hari ukuntu umuryango ubayeho mama ajya ku kazi akajya no ku ishuri papa arakora akajya n'amasafari basanga kenshi barabisikana abana nibabonera ababyeyi babo icyarimwe usibye wenda muri weekend cyangwa se n'indi minsi wenda haba habayeho wenda kakandi ka okazio ariko nuko kavuga bati ubu ngubu nibwo mbonye akanya ko kwicara na madamu tukaganira tukanamenya amakuru y'iminsi ukuntu abana bameze aba babyungukiyemo dore niko ari nako wenda banavuga bati abana ubu ngubu bameze neza hakaba n'abandi bari babanye nabi bavuga bati mukizwa nuko abyuka agenda mukizwa nuko abyuka agenda nkabyuka nkasanga yagiye cyangwa se nkaba nzi ko ntari bugumane nawe mu rugo ubu ngubu bari kurebana ayingwe mu rugo bicaranye barimo bararebana abo nabo ibibazo byagiye byiyongera cyane ngira ngo twanabigarutseho mu biganiro byabanje twavuga ko abana babaye victime y'ibyo bibazo basohoka mu nzu biruka ku ngaruka za kubana ngira ingaruka zikomeye ku bana ugasanga ku munsi ibi byose bikomeje kuba byagapapuro by'abana banyu twavuze yuko umwana nabo n'imyitwarire y'ababyeyi biwe ejo nijoro ubundira aho ushaka kuzitwara nka mama we cyangwa akitwara nka papa we ugasanga nyine ni ikindi kibazo abantu mudukurikiye rero muze kudufasha mu duhe ibitekerezo ngira ngo watunyirira muri iyo nkuru tukumva icyo nabo bavuze ibijyanye rero n'iyi nkuru ya gatanya iragira iti mu mwaka wa 2019 imiryango 8941 mu Rwanda yemerewe n'inkiko gutandukana nk'uko byatangajwe muri raporo y'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibarurishamibare ni imibare yazamutse cyane kuko mwaka wa 2018 hari hatanzwe gatanya zigera ku 1311 ukuvuga ko zikubye hafi inshuro zirindwi zirindwi gutyo umunyamabanga uhoraho muri minisiteri y'uburinganire n'iterambere ry'umuryango mije prof ingabire yasomta yabwiye ikinyamakuru igihe ari nacyo dukesha inkuru ko hakwiriye kongerwa uburyo abagiye gushyingirwa bategurwa kugira ngo umubare w'abatandukana ugabanuke imibare igaragaza ko gatanya nyinshi zatanzwe zaturutse ku kuba hari abashakanye bataye ingo mu gihe cy'amezi 12 ibyo twavugaga ko hari abantu baba baratandukanye bwabo ariko bitaraba official cyangwa se bataraba bari aho ngaho nyine mu cyuka kugira ngo bibe byabaho guhozwa ku nkeke twabivuze gucana inyuma twabivuze ndetse n'ibindi umujyi wa Kigali ukaba uri ku isonga mu bijyanye na gatanya abasirimu bacu b'i Kigali ntabwo kari bubure ntabwo rwose bari kwiburira kandi nanone nubwo uyu mujyi wa Kigali uri ku isonga muri ibyo bibazo byose mu mujyi wa Kigali nawo ngiye nshobora kuwushyira ku isonga kuko nta handi hantu uzabona umubare w'abana bari mu mihanda mu mujyi nko mu mujyi wa Kigali buri ngoriro usanga y'abana n'abana mu muhanda avuga ati tanti wampaye ijana ibi byose ni ingaruka z'ibi ngibi bituruka baba bahunze ibibazo biri mu miryango yabo abana bahunze ibibazo by'ababyeyi babo muri raporo rero muri iyi raporo yakozwe n'uyu muryango cyangwa se n'ikigo twavuze cya ikigo cy'igihugu gishinzwe ibarurishamibare yiswe Rwanda Vato Statistics Report ya 2019 hagaragajwe ko muri gatanya zatanzwe n'inkiko zo mu Rwanda mu mwaka ushize mu mujyi wa Kigali hatanzwe gatanya 2400 mu majyepfo hatangwa gatanya 1989 ntara y'amajyepfo nikurikiraho dore ko iri hano hafi ukuntu kandi intara y'amajyepfo ubona ko irimo n'umujyi nabo ni abanyamujyi nabo ni abasirimu abanyamujyi rwose hagakurikiyeho rero intara yo mu burengerazuba aho hatanzwe gatanya 1820
Ganihana, only Mumuchi. Of it is the Gatanian issues, the Jesuit Mumuchi. West Rasuba Hatan to get Jumi Maganan, no nine names, did not own Majaruga Tanga, Jumi Maganan Munguta. Majaruga, the one now about Nagobata, Nagobata, Nachan. Yea, Mimere, Igaragas Ganichi, Chigo, Igaragasako, Ufashi, Gatania Zatan, the Mapin, Chumichenda, Ukajeri, and Yanimi Jang, Yashinji, because we've got to be a community. Game in a Matajiku, Wongaka, Wavgakuni, Miljango, Ijana, Imiljango, Chuminumunani, Yatandukan. Yako. Mu miryango ijana yakoze ubukwe 18 yaratandukanye ni kenshi 18 naba ni miryango 18 nyine urumva ko naba kenshi ni za serivisi ibere yakusanyijwe ni mwikoranabuhanga rikoreshwa n'inzego z'ibanze igaragaza ko uwo mwaka hashyingiwe imiryango 48526 bwemewe n'amategeko urumva mu miryango 18526 igera ku 1800 yamaze gutandukana 941 yamaze gutandukana n'umwari mwinshi umunani n'abantu benshi cyane tuko twa turimo turakorera iki n'ubundi nimba abantu bazajya bongera bagahita babivamo gukina no n'ibyo twifuza kumenya abakoze ubukwe n'abatandukanye bakumurongo atabisanga rwose biranababaza hari ukuntu utangira kubivuga wumva ari ibintu byiza ariko biri byo kunabantu batandukana no kuntu bibabaza aya allo btn allo oui garantie Yego Jado. Uherereye he? Uri gikondo? Hello. Hello Jado. Jado. Jado rero ntago tubashe kumvikana neza. Sinzi ahantu agiye ariko aragaruka mukanya. Ndetse n'abandi mukomeze muduhe ibitekerezo byanyu. Yego. Umvishe rero ko imibare iri hejuru. Imibare ni myinshi mu mwaka umwe abantu hafi 900. Ibihumbi icyenda na urumva ko ni abantu benshi cyane. Bitiye na lo? Muraho neza. Namahoro. Muri bande muherereye? Nitwa Jado Nyengenda hano. Yego. Iwacu ni ntuyaka mu karere ka Huye. Hari abana mfite. Nuko bibambereye nabi. Gute? Bashaka kuvugana na Ndahiro Valentin. Yo. Okay. Reka twandike nimero yawe noneho turaza kumubwira aguhamagare. Ngo yitwa nde? Jean Dutiye. Okay. Urakoze. Turabikora rwose. Yego nawe umunsi mwiza. Ariko kutwibagirwa. Nago twibagirwa mu bye. Okay, abana bashaka kuvugana papi asanga bashaka kuba nka we aho njye mbona bamwigana yego ari inspiring burya ari inspiring Tayiro Valence papi urumva rero ikibazo gihari Lili ntabwo ari ikibazo cyoroshye habe mu mujyi habe no mu ntara iki kibazo cyo gutandukana kw'abantu kiranagoye cyane allo btn nyaramutse neza Meze neza. Yego Joy. Yego. Ikimane bitangazatanya. Usanga mu rugo umugore n'umugabo ntabwo bumvikanye. Yatwe umugore akaba umusinzi. Mugabo rero kubera nako yagiye yicaranye n'abandi bagabo mu kabari baramubwira andi makuru ati
Ubona hakorwa iki ingabire? Ubona bahakorwa iki kugira ngo zigatanya zigabanuke? Ngabire agarutseho gitumye nanjye mpita nibaza ko gishobora kuba nacyo kiri mu bintu nta nubwo gishobora hari igihe bikunze kubaho cyane ugasanga icyo nakita ngo inshuti mbi eko ugasanga inshuti zawe ziragushyiramo amagambo ikigare haba kuvuga ngo uri umugore haba kuvuga ngo uri umugabo ugasanga hari abantu bakujya mu matwi bakubwira turi umugabo wawe se umugabo umeze kujya koko urabona mwamara na kangana umugore utagira akazi si umugore mutunze mwiki nkuko abivuze ugasanga ba bantu baragusenyera kandi nyamara izabo zirakomeye cyangwa zaranabananiye wowe ndaruri kurwana ari abantu nabonye rero nkuko abivuze inshuti mbi ngewe ndibuze nkubwire ntari kuri ya mugabo wawe mutunze mwiki mugabo ntakora ni wowe ujya ku kazi gusa abana b'imirere bari ni wowe izo rinze umutuyemo ni wowe wishyura nawe akishyura nyuma ku bwa burembe noneho njyewe ubikubwiye niyo ubuzima bwanjye bwaba buri munsi y'ubwanyu nzi uburyo umugabo wanjye mufata cyane hari abantu baba bari incakura none agashimishwa no kubona wowe ubayeho nabi uhangayitse Liliane ukagenda aho ngaho ugahangayika ibitekerezo kakurenga ariko yagera mu rugo rwe akamenya hapfunda imitwe nukwirinda inshuti mbi ku murongo wa telefone inshuti mbi zo nazo naje gusanga cyane cyane mu mujyi wa Kigali harimo inshuti mbi babantu bavuga ngo mugiye kusangira agacupa baba ndi muvuga ngo mwagiye mu bibina abadamu bakunda kujya mu bibina buri uzacunge bera kuri mu bibina baba barananiye nagari bose some of them nagari bose ariko hello Ya. Ja kure ya televiziyo yawe kugira ngo tubashe cyangwa ugabanye volume kugira ngo tubashe kumvikana. Okay. Urongera uhamagare mukanya ariko ugabanye televiziyo yawe. Ikindi cyo tumi mitanibuka. Hari n'ukundi kuntu aba cyane cyane bikunze kuba ku bakobwa. Je nka bona ratifa arashaze. Ndasigaye birarangiye. Bite ko kambayo. Nibiki noneho ndasigaye urungana ibiki yatufaka barabyaye ati mano no mwana we araje no wundi nawe atangira ishuri nyiranga ntamvu ko ari mu gushaka cyacyo cyo kuvuga ati ndasigaye tuvuga ufite inshuti eshatu
ebyiri zirarongo cyane sigari wenyine ugasanga bitewe n'uko panika kwambuka ati mana nyagasani none naho ngo ndabigenza gute kuba ibyo bibano ku basore aho abo mukora ngenekereza ko basore ibyo bintu ndakunze kuba abakobwa abasore ni nk'umwe ku ijana hahandi akorana n'abagenzi be afite saleri nziza mana ishimwe aravuga ati rekuburetse uriya nimba afite icyakabiri cyayo mpemunga akabashatse ntibazagira ngo ndi ikigware ni handu zabona umusore ashatse ku myaka wenda wakekaga kari mikeya wumvaga kari mikeya cyangwa se kuko yatinda akavuga ati bazanseka natinda simbashije kuba natunga wa muntu natinda wagahita avuga ngo arebere icyubahiro cye hejuru mu ndorerwamo yo hejuru ariko mu byukuri wa muntu ushatse nge nkibaza Liliane hakorwa iki hari akayunguruzo tuzanyuzamo abakobwa cyangwa abagabo tumenye kuyungu ya zaramba ndabyibaza cyane kuko umuntu ni mugari ntiwamumenya riri ni imyaka ijana ntiwamumenya hallo hallo oh la la gabanya televiziyo yawe kugira ngo tubashe kumva birancanze riri birancanze cyangwa se ujye kure yayo kankunyure mutumwa ati mwaramutse riri nsuhuriza uwo mutoto ati shangiye mbona ha uyu ni jado shitwacu w'igikondo ati mbona hararongoye badata na ba mama kuko ngiye mbona nta rukundo ruhari kuko ubu rukundo rwabaye made in China oya urukundo rurahari jado simbizi jado shaka kuba nawe yarakubiswe niho jado rwose urukundo rurahari aho ubu aho hello baramutse yego ubu rero turumvikana muri bande muherereye he nande mbona ikibazo gihari muri bande muherereye he nitwa Jean Paul ndi Arama yego Jean Paul ikibazo mbona gihari yego nuko hari igihe umuntu ajya gushaka hari icyo akeneye ku muntu atari we ashaka hari ibintu akeneye yagize rero ntabibone hari ukuntu ushobora kugenda mu muhanda ukabona wenda ni umusore mwiza w'imboga ugategereza ko ari ibintu yaba afite yagenda akabibura rero bya bintu ukazajya kubishaka ahandi ubona ari icyo kibazo meza n'umuhungu nawe ashobora gutanga ipinga ku mukobwa kandi ibintu ko ari ibintu yaba afite n'ubwo yazasanga ntabyo ubwo ntibiba rusenze igatangira yego ubona hakorwa iki ya icyakorwa nuko niba umuntu koko yabona yageze aho ngaho nagerageza urukundo arwihingemo kugira ngo babane mu mahoro yego urakoze murakoze cyane urukundo rurarwihingemo ariko rwihingamo rukera hari ikintu avuze we ntabwo yemera ntabwo ashaka ko abantu batana ahubwo arashaka mushaka ikibazo mufitemo mugishakire igisubizo riri birashoboka yuko ushobora guha umwanya umuntu ukamukunda kandi waragiye utamukunda birashoboka ariko uburyo ubusubizo kubana n'umuntu udakunda kubera aho ni utinyirize alo witra kumva naramutse neza uri bande muherereye he kirehe yego musafi yego kirehe mwaramutse mwakoze divorce neza neza ndarangiye twameze divorce ubwo nyuma yaho nyine nza gushaka undi mugore ubwo nawe nyine abaho ngaho gusa nyuma ikintu cyatumye yagiye atanga umuhaya abwira bagenzi be ati nimukesheje amagambo ati umugambo yarangiye umugabo ntacyo yari anywaye umugabo wanjye yamahiraga akajya gukora nkabona ibyo kurya nkabona mituweli nkabona duke ariko umuntu wabiciyemo wumva hakorwa iki kugira ngo ibibazo byo mu miryango bikemuke yego
urakoze cyane ati umugoro ikibazo yakibaye marakiye cyane urumva ko yasenyewe n'amagambo mwe twavugaga ko abantu bashobora kugusenyera wowe ntagondora ufite rwose wari ibaniye n'umugabo wawe neza nimereye neza ikindi nk'uko mwe narabivuze twatuntu twudukune nakubwiraga n'igezwe gaho n'umwana bari abadamu bimina ntabwo ari bose kuko hari abagenda bafite gahunda yo kuba bakwiteza imbere ariko kuko akenshi uzarebe umugabo nk'uko bavuze ngo umugabo n'umutware w'urugo umugabo hari ibintu akunda gukora hari n'ibyo yanga gukora mu byinshi rero yanga gukora iyo ukomeje kubikora bigenda bimurakaza kandi afite kutabikubwira uno munsi ariko akazakora ikindi kintu kikubabaza hamwe n'uko nawe warakoze ikintu kigira gute kimubabaza abadamu benshi uzarebe bategura za bedo shawaza bebe shawa abagabo batabahaye permission cyangwa se bakazijyamo batatse wenda uruhushya ntabwo ari bose ni bamwe na bamwe kari akantu ukoze ukajya ahantu atakwemereye ukifotoza amafoto akayabona akagira gute arabibona arabitekerezaho abone rero ko wageze gute wamuciye amazi kandi umugabo ikintu cya mbere yanga mu isi no mu ijoro no gusuzugurwa arabitene umugabo ni umugabo aramutse neza urazamura ijwi ngo twumvikane yego urazamura ijwi ntabwo tukumva neza ni ukuvuga ko gatanya mwabuze ko nyinshi ziri i kigali kwa kundi abantu ngo bagiye ku birori ngaho nagiye nahuye na naka wundi na nazi nuko mwagereka ni ku minsi mikeya nk'uko urabaye kuko wabonye nawe yakubuze yego noneho kwa kubana nk'uko halo halo turakumva ubwo nawe ugahita ugenda njye urumva rero nta rukundo rwawe rwo kugira ngo ubanze kumenya ne umenye ngo nkunda iki ariko nkeka ko ibyinshi nka mbere mu mujyi wa kigali hari na byinshi tugenda tubona bitandukanye hari ubwo bakunze kumukura n'umukungu iyo ngiyo niyo wakabaye umukungu wanjye yewe ubona hakorwa iki hello yagiye uyu ati ugasanga hajemo ryarari ni ukuvuga ngo yaduhuriye muri pati umuntu ukamubona ukamwiyumvamo hari ukuntu ubona umuntu ukabona arahura n'ibyifuzo byawe kandi nyamara ntuzi imico ye kuko uko umuntu agaragara n'ibyo afite ku mutima ni ibintu bibiri bigize gute bitandukanye alo yelo wi naramutse neza nicyo yatubwiraga reka nyure mu butumwa rero turimo turagana ku musozo w'insanganyamatsiko uya ati yewe cyane cyane abagore uburinganire abagore nibo babwumva nabi kuko umugore iyo mutumvikanye ku kantu gato aho kwicara ngo mubikemure ahita akubwira ngo mpamagare ribu ati rero ngemba niturije akayinjira do gikondo ati ngemba niturije gusa gatanya nyinshi ziterwa no gucana inyuma no kutumvikana ku bibazo byugarije urugo uzi iyo umugore akubwiye ngo mpamagare ribu yigo ngenzi umuntu ngenzi utabizi mfite ikeze nk'eshatu ati ubwanjye ati uwanjye tubyaranye batatu hanze ababyeyi batatu tubyaranye batatu hanze ahabyaye abandi batatu kandi barangana yarumiwe yati ndabakunda cyane munsi w'urizi ndahiro njyewe yaya batatu hanze ahabyaye batatu kandi barangana umugabo aterera inda umuti ndabakunda cyane musurize ndahiro valence papi ndamukunda ati rwose mumpuze nawe yati
atabatandukana n'abahujwe n'amafaranga kuko baba barabanye nta rukundo rurimo, bityo rero iyo amafaranga ashize havuka amakimbirane. Umunyarwanda yaravuze ngo y'ubukene ngo bwinjiriye umuryango, urukundo ruca mu idirishya. Iyo ni Felix Arere Kimironko udukunda cyane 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 Liliane. Eh, ati iyo ubukene bwinjiye mu rugo urukundo ati mwaramutse, nitwa Kalimba, ndabakurikira kuri TV. Ati umudamu wanjye ni ukora njye sinkora, naraye ati naraye birafatanye cyane. Oh no no, kandi menye afite ikibazo cyumvikana twakemurira hanga kuri televiziyo. Ake nuga ubutumwe nari mfite uranyemerera kaduse nk'abagana ku musozo w'ikiganiro twa cyuye munsi yagarukaga kubijyanye na Gatanya. Dusa twege nk'abafata imyanzuro twavuze byinshi bishobora kuba byagira ingaruka ku muryango nyarwanda bitewe na Gatanya, ndetse twavuze byinshi bishobora gutera izi Gatanya. Hakwiye kubaho, njye numva hakwiye kubaho abantu bagiye kubana babanza kumenyana neza. Ikindi kandi wowe wa musore we wa mukobwa we, fata umwanya wige kuri fiance wawe, mumenyane, mwibuka bihura n'umuntu ngo nuko muhuriye mu kirori cyashyushye aryoshye ikirori, cyangwa se ubone afite amagambo menshi uvuga ati ni umwana mwiza, cyangwa ubone aritonze. Hari abantu baba bagera abantu bakitonda kandi ubuzima busanzwe ari amasaso. Niyo mpamvu rero dukwiye kwitonda kugira ngo tubashe kumenya abo tuzubakana. Ntabwo ari byiza ko wamara umwaka umwe, wamara amezi angahe, ntabwo bishimisha. Twavuze ingaruka bigira ndetse n'izindi nyinshi, namwe muzi umunsi ku munsi. Ikindi kandi babyeyi, wibona umwana wawe yagize iyo mpanuka ngo ube wamutsindika ku muntu, hoya banza wicaze babana umenye ngo ese murakundana, ese muraziranye, ese iki nicyo gihe cyarigeze kugira ngo mubane, umenye n'icyabiteye ibyo byose kugira ngo ubashe kuba wahuza ba bana bakuru umuryango, aho kugira ngo ejo n'ejo bundi usezeranye abana ku ngufu noneho ugire akandi gahinda ka Gatanya. Gatanya irababaza kandi ibabaza imiryango itatu, ibabaza batandukanye n'imiryango yashyingiranye. Fata wa nyuma ubuyobozi, abayobozi mwipfa gushyingira abantu gusa uko mwiboneye. Hagombe kumenya ngo abantu tugiye gushyingira ni bantu ki, aba bantu bamara igihe kingana gute, ese aba bantu ntabwo ari ukwinjira mu buzima bw'abantu, ariko nimubyinjiremo mumenye bibe ngombwa ko mumenye. Ni umwanya utakara kuvuga abantu ngo baje kudivorsinga ibikimbyese, hari amafaranga batanga. Oya, utanga amagarama y'urubanza iyo uri gufayaringa for a divorce, bakabashyira mu mezi atatu ya reconciliation ngo mubitekerezeho neza, atatu yatangire ngo mutangira kuburana. Hari imanza zikomera bitewe n'uko ndaba arimo imitungo n'abana, harima biterwa uburyo wafayarinze. Ariko muri leta nta mafaranga utangamo kugira ngo ugure divorce. Oya, ntayo utanga, ahubwo muraburana. Ubwo we niwe wowe njye niba nje kukurega ndishyura umburanira, niba niba nyine ko tuburana, niba ari Gatanya iyo yumvikanyweho bikoroha, niba harimo abana ibyo n'ubundi urukiko bategeka ni cyangwa bashyiraho bashyira amafaranga bazajya bacibwa abantu bagiye gutandukana. Hari abayatanga, barabakemera abayatanga, hari na divorce. Izi mwavuze 900 batubwiye mu bushakashatsi ni zemewe. Hari abagiye batanga ibirego byabo mugenzi w'agacyanga ko ngiye nimba nje kukurega nanditse ikirego ndaguha, iyo gisinyiye icyo kiba kigiye muri sisiteme yuko tugiye gutangira. Hari uwo rero ujya kureka akakubwira ati njye ntabwo mbyemera, uyu mugabo ndamukunda. Iyo ariko rero urumva yuko uruhande rumwe niba rukikunda, ariko ni divorce, ariko n'ubundi benshi batandukana, hari umwe utabyumva neza ariko kuko uyishaka kayibwe. Hari za mutual understanding cyangwa se zo kumvikanaho, ako gasegmenti ariko bagashyizeho kuko hajya bavuga batarye turi umusindagire bikarangira bamwishe. Kuko nanone ku rundi ruhande barabanza bakabunga bakoroshya atifa cyangwa se Liliane uramwangira ikigo tureba ari mwiza, ari n'umugore w'itegeko wagerageje ugashakisha abo navuga ngo rwihingemo warebye kubyibuze wakongera mu muryango. Burya umuryango umuntu avukamo ufite uruhare runini cyane rwo kuba wakuba ku undi muryango. Niba ufite umubyeyi wawe, niba ufite basu wanyu banyo gusenge, cyane umva baba bafasha bakwicaza tukibagisha. Ikibazo rero kuko hari igihe riri kuko yabivuze mugenzi wacu uri Nyamirambo, yavuze ati duhuriye muri pati, iwacu n'umusore ntigeze nzana, muzanye baje gufata irembo, sibyo? Umuryango we tuvuge na nkanye nduwe i Kigali, umuryango we n'uwi Rubavu
cyangwa rusizi n'ahantu tutagenda tutazi n'abagiye banyenda batana kuri ubwo ibyo mbazaniye nibyo niyo tugiye gutanga no muri kigiye kujya ngo uzange umuntu umwana wa wazanye imyaka mfite ubu imyaka mfite ubu ngubu iwacu bamwana cyangwa ashinduka umwana yigendeye niba byazajya cyangwa bagatabira ngo yijyare cyangwa zari niyo da iki kintu dukuye kurebaho kandi twaguzeho irinde gusezerana ngo kuko runaka yasezeranye ya gukora ubukwe mugenzi wawe ukoze kuko ngo runaka yakoze ubukwe buri muntu wese agira samedie kandi wese n'urugo rwawe ugiye kuba ntabwo n'urugo rwa Latifa ugiye kubaka Latifa niba yubatse urugo rwe afite system cyangwa se afite uburyo urugo rwe arugendesha kuko hari uko mbayeho cyane niko n'undi muntu abaye kimwe n'uko mutabayeho kimwe ntabwo ufite ubushobozi bungana hari uburyo umuryango ubayeho bishaka umuryango wawe ubaho nk'uko uwa mugenzi wawe ubayeho aho mu bushobozi bwawe ufite kandi umugabo wawe n'uwawe ntabwo ari uwo wawundi niyo mpamvu ukwiye kwiyubakira umuryango wawe kandi nanone ikindi kintu njye nasa nk'usorezaho muri rusange mbere yuko ujya gutandukana n'umugore wawe reba abana bawe reba abana mwabyaye niba mutaranabyaye abana mushobora kuba mutarabyara ntabatandukana bamaranye amezi angahe n'atatu n'ane ariko none tekereza bya bihe byose tekereze subiza ubwenge nyuma hari ukuntu bajyaga abanza ngo bakabicaza ahantu tumugende bikarangira bamwe baniyunze nyine y'amezi atatu n'ubundi babaha nta kintu n'atatu yo kwitekerezaho hari ukuntu babashyiraga ahantu cyangwa se hariya mukicarana ntabwo mwabarana y'amezi atatu hariya babicaza hariya iyo nyine mwahuriye hariya murahicara mukadesida ariko reka niba ari komedi cyangwa n'umuco cyangwa n'abari mu mahanga barafata ngo bakabashyira ahantu rwose nko mu cyumba runaka ntabwo kamara akanya biriya ni igihe kese yanyu yoroshye itajemo abana batatu ku ruhande basa n'abo kwa kanaka hari rekonsiliyasiyo babaha y'amezi atatu mukabyigaho mukabitekerezaho ariko iyo byanze biba byanze ngira ngo icyo ngewe navuga twongere twimakaze umuco w'urukundo riri nyarukundo tureke kuvuga ngo nsanzekana ko kubera amafaranga ye nsanzekana ko kubera ko Liliane yashatse nkaba ari njye usigaye mu rungano reba umuntu niyo byagutwara igihe kinini mukunde n'ubuzima bwawe bwose n'umutima wawe wose ku buryo nugerayo utazicuza impamvu wagiyeyo reba nta myaka umuntu adashaka hari umuntu uravuga wirukanka inyuma y'imyaka igihe cyawe kitarageze ntabwo kiba cyakugeze none se runaka yashatse ngo ngeze muri 20-30 ibyo rero nibyo bituma ufata icyemezo utatekerejeho ukaba wavanamo no kugira gutere no kuba watandukana na mugenzi wawe kandi abanyakigali by'umwihariko wijya mu kabyiniro cyangwa se ngo ujye ahantu hahuriye n'abantu benshi urubyiruko runaka nurangiza ugende uba ubonye aho ngaho gusa ngo uhite ufata ngo ni uko ubonye ari umusore mwiza ni uko ubonye yaje muri benzi ujya ntago urwo ntago ari ikintu cyo guhubukira ni ikintu cyo kwitonderwa ubwo abakunda ngo abakunda materiyeri z'umuntu ntago abakunze umuntu cyane nabyo bigira gute bigira ikiguzi cyacyo reka dusoze cyane amatsiko yacu munsi iyi ngiyi tuyivuzeho ejo hagira abantu mwaduhamagaye ni mbeje mukomeje no kuduhamagara ariko nyine amasaha yadufashe reka rero ducumbikira hamwe insanganyamatsiko yacu twaganiragaho tukareba ku bijyanye na gatanya za hato na hato yewe mu mwaka ushize habonetsemo 900,000 ariko rero turareba biterwa n'iki ese twisubireho mu buhe buryo twimyabona twiminjiriremo agafu iyi 2020 ntibazaduha imibare ingana nk'iyi ngiyi turakomeza mu kanya rero na BTN Morning Live aho tuganira ku nkuru z'igihe zitandukanye